icyagukiza ni kimwe, icyakurokora ni kimwe, nukumvira ijwi ry'Uwiteka ukavayo none ahangaha. Haleluya. Muveyo. Niyo Mana iturinda, niyo Mana iturengera, niyo Mana iturerera abana, niyo Mana ituma abana bacu biga bakaminuza, niyo yatumye namwe mwiga. Ngo iminsi iba myinshi, ngo ariko igahimwa n'umunsi umwe gusa, ngo ariko igihe kimwe nzaguhana, nzabishyira imbere y'amaso yawe. Umunsi wo kwihana n'uyu nguyu ugifite uburyo. Amen. Ariko hari umunsi ugutegereje uzaba udafite uburyo bwo kwihana ibyo wakoze byose. Sashimwe cyane. Ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Nongeye guha Imana yanjye icyubahiro ko yongeye kunyemerera kuvuga ku buntu bwayo no kugira neza kwayo. Imana ye mu ijuru ishimwe cyane. Ni byiza kandi biradukwiriye yuko duhamya ubuntu n'imbabazi twagiriwe, kugira ngo n'abandi bashoboye kudukurikira no kumva icyo dushatse gusobanura nabo bagirirwa ubuntu nk'uko natwe twabugiriwe. Umugaragu w'Imana Yosuwa yarabivuze ngo twebwe ab'intwari twambuke Yorodani ngo tujye kurwanira bene wacu ahari nabo bagirirwa ubuntu nk'uko twabugiriwe. Niyo mpamvu rero tuba turi aha ngaha ni ukugira ngo mugirirwe ubuntu bakundwa nk'uko natwe twabugiriwe. Nta kiguzi twadanze kugira ngo tubone kugira neza kw'Imana, ahubwo twemeye kugirirwa imbabazi, twakira ubuntu, hanyuma tumaze kubwakira butugezemwo tubona kugirirwa imbabazi. Haleluya. Niyo mpamvu rero natwe tuza kugira ngo tubabwire inkuru nziza z'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, mubiteguza kugira ngo buri wese aho ari, aho abarizwa, aho atuye, aho uri hose, niwumva ubwo buntu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uramenye. Niwumva ijwi ry'Imana ntunangire umutima wawe. Yesu ashimwe cyane. Kingura umutima wawe. Hari indirimbo twajyaga turimba ivuga ngo kingura umutima wawe, Umwami Yesu arakomanga. Yesu rero ari ku rugi rw'umutima wawe arakomanga. Hanyuma niwumva rero ijwi rye ntunangire umutima wawe, kingura umutima wawe, kuko Yesu namara kuwinjiramwo uzaruhuka, uzabona kugirirwa ubuntu n'imbabazi, uzabona agakiza k'Imana. Reka maze senge. Imana Data se w'Umwami wacu Yesu Kristo, ndongeye kukwakira nyaguhora ku ngoma Imana y'amasezerano, ngo ngirire ubuntu, uzubane nanjye, usobanura ijambo ryawe mu matwi y'abagaragu bawe n'abaja bawe. Buri wese aho ari nyaguhora ku ngoma Imana akurikirane ubutumwa bwiza, kandi buri wese uri bukurikirane ahabwe umugisha kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Izina ryawe ryubahwe kandi rihimbazwe mu izina rya Kristo umucunguzi w'ubugingo bwanjye. Urakoze Mwami Yesu. Amen. Yesu ashimwe cyane. Imana rero ni nziza bakundwa, kandi ibera nziza abayiringira, ibera nziza abayubaha, ibera nziza abayikorera, ibera nziza abemera kugirirwa ubuntu n'imbabazi z'Imana dusenga iri hejuru y'isi n'ijuru. Nawe rero niwemera ubwo buntu, niwemera uko kugirirwa neza, iyo neza y'Imana izakuzaho, ubwo buntu bw'Imana buzakuzaho. Nta muntu bitabera, nta n'uwo bitageraho ngo anezerwe. Haleluya. Kuko buri muntu wese mu giti cye, mu mbaraga ze, mu mibereho ye, mu buzima bwe, mu mikorere ye, akeneye ineza y'Imana, akeneye urukundo rwa Kristo, akeneye gutabara kw'Imana Data se w'Umwami wacu Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero tubazanira aya makuru meza twamenye, tugatabarwa kugira ngo mutabarane natwe, kuko natwe twarayamenye turatabarwa, turanezerwa, imitima yacu irabohoka, tubona kuruhuka bakundwa. Haleluya. Umutima wagezemwo Yesu uraruhuka bene Data. Yesu ahimbazwe cyane. Umutima wagezemwo Kristo ubutandukanye n'indi mitima y'abantu bari hanze aha ngaha. Umutima winjiyemwo Kristo, haleluya, ntubukigira ishyari, ntubukigira inzangano,
ntubukigira ubwihebe, ntubukigira ubwigunge, ntubukiyanga, ntubucyanga n'abandi. Haleluya. Kuko iyo Kristo yakugeze mu mutima araguhindura bikemera ugahinduka. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu rero nabasabaga kugira ngo niwumve ijwi ry'Imana wakire Kristo nk'umwami n'umukiza. Nawe wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, emera kugendera mu butware bwe, emera kugenda mu muyoboro w'ijambo ry'Imana, kuko nuwugendera muzabona uburuhukiro mu mutima wawe. Ntabwo uzongera kurara ureba, tuzongera gutekereza ibirenze, uzakomeza wumva amafu, umutima uri mu Kristo urimo amahumbezi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yo, izina ry'Imana yacu nirihabwa icyubahiro. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana bakundwa. Ntabwo nabibwiye. Amazina ni Mugeni Sikovi ya Nyagatare. Nkunda Yesu yangiriye neza cyane. Impamvu mpamiriza Imana nuko nabonye ukuboko kwayo. Yaruhuye umutima wanjye ndaruhuka. Ibyishimo bimaze gucengera mu mutima wanjye nezezwa no kubabwira yuko Yesu ari umwami. Yesu ahabwa icyubahiro cyose. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 umurongo wa 7. Yesu aduhana umugisha. Reka dusome Zaburi ya 50 umurongo wa 7. Bwoko bwanjye nimwumve nanjye ndavuga. Bwoko bwanjye mwumve nanjye ndavuga. Wa bwoko bwa Isiraheli we, wa bwoko bwa Isiraheli we, ndaguhamiriza. Ndaguhamiriza. Ninjye Mana. Ninjye Mana nta yindi. Imana yawe. Imana kandi ni Imana yawe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwoko bwanjye nimwumve ndabahamiriza. Iyo ni Imana ivugana namwe bakundwa. Ntabwo ari jewe mugeni uvugana namwe. N'Uwiteka Imana isumba ijuru n'isi ivugana n'imitima yanyu. Ngo bwoko bwanjye nimwumve ndabahamiriza ninjye Mana kandi ndi Imana yanyu. Haleluya. Ntabwo uyu munsi tubwira ubwoko bw'Isiraheli, ahubwo ndavugana n'abanyarwanda banyumva, cyangwa se n'abandi bantu bafite ubuntu bwo kuba bumva ikinyarwanda naho baba batari abanyarwanda. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo nimwumve. Yo, icyubahiro ni Imana isumba ijuru n'isi. Ndabahamiriza ninjye Mana yanyu. Nta yindi Mana ihari. Imana y'abanyarwanda ni Imana yaremye isi n'ijuru. Njya numva hari abihimbaje, njya numva hari abirirwa bababeshya babashuka. Ngo mwirirwe musenga abadayimoni, musenga bapfuye, muhamagara za ryango, muhamagara abadayimoni bazaza bakamara abana banyu, bakamara imiryango yanyu. Mubahamagare nibaza bazabica. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu ntabwo uyu munsi ndimo kuvugana n'Abisiraheli, ndavugana n'abanyarwanda. Ariko abanyarwanda bakera ahubwo bari bafite ubwenge bukomeye cyane, kuko baravugaga ngo Imana yirirwa handi. Imana iragenda ikagenda ibihugu, ikazenguruka handi hose, ngo hanyuma bwakwira ikaza kurara mu Rwanda. Haleluya. U Rwanda ni icumbi ry'Imana. Ni ubuturo bw'Uwiteka Imana isumba ijuru n'isi. Haleluya. Abababeshya babashuka ngo musenge za nyabigi, musenge amadayimoni, musenge amashitani, musenge abapfuye. Abapfuye babeshaho abazima. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko ubu ntabwo bidukwiye kugira ubwenge no gutekereza no kumenya. Ubu umuntu ashobora kukubwira ngo uwapfuye azaza gukiza, azaza kubesheho. Nawe ubwe ntariho, yarapfuye. Yapfuye atazi n'Imana nyibura isumba ijuru n'isi. Yahindutse dayimoni. N'umunsi yaje mubaterekere nimuhamagara abazimu b'abanyarwanda. Muzabahamagara nibaza babice. Muzabahamagara nibaza bazica abana banyu. Muzabahamagara nibaza bazabagira ibidebiri. Muzahinduka abasizi, muba abasambanyi, muba abagome, muba abantu babi. Kuko aho Satani akorera nta bwiza buhaba. Ijambo ry'Imana ravuga ngo umuntu wese ngo atanga kuye mu bubiko bwe bwiza cyangwa bubi.
ntabwo rero mu bubiko bwa Satani hajya habamwo icyiza. Yesu ahabwa icyubahiro cyose. Haleluya. Bwoko bwanjye ni mwumve, ngo mwumve nanjye ndavuga, uwo n'Uwiteka Imana ivugana namwe bakundwa. Haleluya. Nijye Mana yanyu. Uwiteka Imana yaremye isi n'ijuru, niyo Mana y'Abanyarwanda yonyine, niyo Mana yaremye Abanyarwanda. Haleluya. Niyo Mana iturinda, niyo Mana iturengera, niyo Mana iturerera abana, niyo Mana ituma abana bacu biga bakaminuza, niyo yatumye namwe mwiga, niyo itumye tubayeho. Haleluya. Icyubahiro ni cy'Imana igira ubuntu n'imbabazi. Yo, icyampa mukaba mufite amatwi yumva bakundwa. Sinkugayira ibitambo byawe, sinkugayira ibitambo byawe, wa munyarwanda ubifite cyangwa utanabifite, sinkugayira ibitambo byawe. Ntabwo Imana yacu irara ku ijoro kubw'ibitambo byanyu. Oya. Haleluya. Ntabwo ari masikindi, si n'umusabirizi. Amen. Haleluya. Ibitambo byawe byokeje biri imbere yanjye iteka. Sinzakura imfizi mu rugo rwawe. Sinzaza gukura imfizi mu rugo rwawe. Sinkugayira ibitambo byawe byokeje ushaka nka bya bindi jya numva muzana ibitambo, nimuhe Imana ibitambo. Haleluya. Reka dukomeze, turaza kumva ijambo ry'Imana rirabisobanura. Cyangwa isekurume mu biraro by'ihene zawe. Haleluya. Ngo ntabwo Imana izaza gukura imfizi mu rugo rwawe, ntizaza no gukura isekurume mu ihene zawe, mu biraro byawe. Kuko inyamaswa zose zo mu ishyamba ari izanjye. Kuko inyamaswa zose zo mu ishyamba ari izanjye. N'inka z'ibirarashyamba zo mu misozi 1000. Haleluya. Nzi inyoni n'ibisiga byose byo ku misozi. Cyubahiro ni cy'Imana. Inyamaswa zo mu ishyamba ni izanjye. Yesu ashimwe cyane. Ngo ntabwo Imana ifite inzara, ntabwo isonje ku buryo izaza gukura amapfizi mu nka zawe, ntizaza gutwara amasekurume y'ihene zawe. Haleluya. Ngo kuko inyamaswa zose z'ibirarashyamba ni iz'Uwiteka, ziri mu misozi yose ni iz'Imana yacu. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Nta bukene ifite, nta nzara ifite, ntabwo isonzeye ibyo dutunze. Imana yacu isonzeye imitima yacu, isonzeye umutima wawe wowe unkurikira, wowe unyumva. Haleluya. Umutima wawe niwe ufitiye inzara, umutima wawe niwe inyotewe, umutima wawe niwe ishaka. Yesu ashimwe cyane. Kugira ngo iwukure hariya iwaru, igukure mu rupfu, igukize Satani, igukize abadayimoni, igukize nyabingi, igukize za ryangombe, igukize babadayimoni bose. Ngo nimwumve Banyarwanda, nimwumve Uwiteka Imana yacu niyo Mana yacu yonyine. Nta yindi Mana ihari. Haleluya. Uzakubwira Imana itari Uwiteka Imana yaremye isi n'ijuru azaba akubeshye. Iyo ntabwo azaba ari Imana. Haleluya. Pawulo yaravuze ati nibakubwira ubutumwa tutabwirije, ubwo ntabwo buzaba ari ubutumwa, buzaba ari ikindi. Yesu ashimwe cyane. Iyaba ngira inzara, iyaba nagiraga inzara, sinakubwira. Ntabwo nakubwira. Haleluya. Imana yacu yiba yasonzaga, yiba yaribwaga n'inzara nkuko zijya ziturya, yiba yahagarikaga umutima nkuko tuwuhagarika, ngo ntabwo yakwirirwa ikubwira. Ese yakubwira iki? Nawe utwufite niyo yatuguhaye, n'utwayisagutseho iraguha. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Yaba nagiraga inzara, ntabwo nakubwira, ntabwo nakuganyira. Haleluya. Yesu ahabwa icyubahiro cyose. Kuko isi n'ibiyuzuye ari ibyanyu. Kuko isi n'ibiyuzuye ni iby'Uwiteka. Haleluya. Mbese aho narya inyama
z'amapfizi. mbese hirya y'ibyo ntunze byose n'utwo dupfizi ufite ari jye watuguhaye, narenga ku byo mfite byose nkaza gusonzera utwawe. Amen. Haleluya. Erega bakundwa, mwibuke ijambo ry'Imana uko ritubwira ngo nta na kimwe dufite tutahawe. Ibyo dufite nibyo twahawe n'Imana. Yes. Haleluya. Nibyo dukeneye dutegereje tubisaba Imana isumba ijuru n'isi. Amen. Imana yanjye ihabwa icyubahiro cyose. Haleluya. Icyampa ubuntu bw'Imana bugasanga imitima yanyu bakundwa. Haleluya. Cyangwa se nanywa amaraso y'ihene, utambira Imana ishimwe, utambira Imana ishimwe, uhigure isumba byose umuhigo wawe, uhigure isumba byose umuhigo wawe, kandi unyambaze ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago, kandi unyambaze ku munsi w'amakuba n'uw'ibyago, nzagukiza nawe uzanshimisha, nzagukiza kandi uzanezerwa mukundwa. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Icyambere Imana igushakaho, tambira Imana ishimwe, uhigure imihigo wahigiye imbere yayo, uyibuke. Yesu ashimwe cyane. Amen. Tugera mu bintu bikomeye ukavuga uti Imana, nunkura aha nzakora iki, nunkura aha nzagukorera, nunkura aha nzakuvugira, nunkura aha Mana, nunkura aha. Imana yamara kuhagukura, wagera ahatunganye, wagera ahanejeje, wagera aho umutima wawe unezerewe, ukibukaho kunezerwa kwawe kwavuye ukahibagirwa. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ukibagirwa amarira warize. Haleluya. Ariko umugore witwa Hana ajya anezeza yo kabyara, ngo yagiye imbere y'Imana ararira. Aramubwira ati wa mugore uzageza he, isindwe ryawe rizaherera he? Ngo aravuga ati ntabwo umukobwa uyusi, ntabwo ndi umukobwa w'ikigoryi, ndasuka amaganya y'umutima wanjye imbere y'Imana yanjye. Haleluya. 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 Ngo amaze kubyara Samweli, haleluya, Elukana arashyuha, nubwo batari kumwe bamwita umusinzi, ariko akubise amaso Samweli ati tugiye gutamba ibitambo. Haleluya. Ariko hari isezerano hano yari yarabwiye Imana, sinzagaruka ntafite Samweli. Ngo aramubwira toya, nimugende mutambe ibitambo, ariko ajya ntegereje igihe nabwiye Imana, nzagenda Samweli yacutse. Oh, haleluya. Amen. Icyubahiro ni cy'Imana isumba ijuru n'isi. Igihe yasezeranyije Imana kigeze, ajya guhigura umuhigo we, ngo aragenda ageze imbere aramurahira ati nige. Haleluya. Ati nkurahiye Uwiteka ubugingo bwawe, nige wa mugore. Haleluya. Nige wa mugore warabaga nk'umusinzi, ariko sinari umusinzi, nari umusenzi. Haleluya. Ati uyu mwana niwe nasabye Imana, kandi niwe ngarukanye hano, azaguma imbere y'Imana iteka. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ikintu Imana igushakaho ni kimwe gusa, tambira Imana ishimwe, icyo ni kimwe. Haleluya. Higura umuhigo nk'uko wihize imbere y'Imana. Reka kubona ugeze ahashashe ngo wibagirwe indahiro zo warahiriye imbere y'Imana, wibagirwe yuko wajurira wajubabaye. Amen. Ariko uhageze uraruhuka. Umuririmbyi yaravuze ngo imbere yawe Mana, imbere yawe Mana niho mbonera amahoro, ibyari imisozi ubihindura amataba, nkagubwa neza nkaguhimbaza mukiza. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Higura umuhigo w'Uwiteka kugira ngo mukomezanye urugendo mwuzuzanya. Somera mwana we. 16 aravuga ngo ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti. Ndagira ngo ako mukumve neza bakundwa, ndagira ngo ako mugakurikirane neza. Ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti. Ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti, wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye? Wiruhiriza iki uvuga amategeko yanjye?
umunyabyaha Imana iramubaza ariko wa Mana asenga we wiruhiriza iki uvuga amategeko yanjye? Niba uri umunyabyaha ntukirushye uvuga amategeko y'Imana. Vuga amategeko y'ibyo wemeranya nabyo, ugendane nabyo, iby'Imana ubishyire hasi. Yesu ashimwe cyane. Imana iramubaza ngo wiruhiriza iki uvuga amategeko y'Imana? Ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe. Ukibeshya ugashyira isezerano ry'Imana mu kanwa kawe kandi uri umunyabyaha. Ubwo uri inyanga guhanwa. Kuri inyanga guhanwa. Ukirengagiza amategeko ukirengagiza amagambo yanjye. Ukirengagiza amagambo y'Imana, uri inyanga guhanwa. Ntujya wumva, ntujya ugirwa inama, ntuteshwa. Nukubwiye ataha wagenze nabo ubihindura intambara. Wiruhiriza iki uvuga amategeko y'Imana? Kandi uri inyanga guhanwa. Ntubuzwa, ntubwirwa, mudakurwa ku ijambo. Wiruhiriza iki mukundwa? Uko ubonye umujura wishimira kubana nawe. Uko ubonye umujura wowe ntujya uvangura. Kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo niba udashyushye ukaba udakonje urakaza uyasi ngo ngiye kukuruka. Uwiteka niko atubwira. Uko ubonye umujura wishimira kubana nawe. Kandi ufatana n'abasambanyi. Kandi abasambanyi iyo ubabonye ubusabane ni bwose usabana n'abakurusha umwuka wera. Ushyira ibibi mu kanwa kawe. Ibibi akanwa kawe kahindutse nk'iriba ry'ibibi. Ntabwo bigutera isoni. Ururimi rwawe rukarema uburiganya. Ururimi rwawe ntirukozwe isoni no guhimba ibinyoma, no kunegurana, no kubeshyerana, no gutukana, no kuvuga ibidakwiye byose. Ntibigutera isoni, ntibikurushya kubivuga. Niyo ubivuze umutima wawe ntiwikanga, ahubwo wumva waruvuze bike ukumva wanongeraho n'ikindi. Wiruhiriza iki uvuga amagambo y'Imana? Wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyera mwene nyoko. Wicara uvuga nabi mwene so, ukabeshyera mwene nyoko. Erega bakundwa, mujye mwibuka yuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo turi ingingo za bene data. Amen. Nituvuga ngo bene so na bene nyoko, utaza gutekereza babandi muvukana mu nda. Yego. Twavukanye mu nda ya Yesu maraso ku musaraba igorogota. Turabavandimwe. Nuvuga nabi mwene so, menya yuko urwo rurimi rwawe ari uburozi. N'uburozi. Yego. N'Abanyarwanda baravuze ngo nyiri ururimi rubi yatanze umurozi kwica. Yego. Uvuga nabi mwene so, ubeshyera mwene nyoko, wishimira kuba mu bibi. Wiruhiriza iki uvuga amagambo y'Imana? Wiruhiriza iki uvuga kugira neza kw'Imana? Ijambo ry'Imana ritubwira ngo nitumara gukura ibishimwa mu bigawa ngo nibwo tuzahinduka nk'akanwa k'Imana. Wiruhiriza iki mwene data? Wiruhiriza iki? Ibyo urabikora nka kwihorera. Ibyo urabikora nk'icecekera. Ukibwira yuko mpanye nawe rwose. Ukantekereza yuko ndi mugenzi wawe rwose. Ibyo iyo ubikoze ukabona uraryamye nanone urabyutse. Imana abameze batyo ibababarire. Uravuga uti yewe ahubwo bucya wiyongeza. Aho kugira ngo bucya witekerezaho kuko ugiriwe ubuntu bwo kubyuka, bucya wiyongeza ibindi. Ukavuga uti nibi nabikoze byakoze. Ko namubeshyeye ntibyagenze bitya. Byakoze. Ukongera ukiga ubundi bwenge bw'ubupfapfa nk'ubwo. Ngo ariko murabikora nk'abihorera mukagira ngo mwanye namwe. Ariko hanyuma yabwo bizagenda bite? Ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe. Ariko nubwo ureba nkwihorera umunsi umwe
yewe ngo iminsi iba myinshi ngo ariko igahimwa n'umunsi umwe gusa ngo ariko igihe kimwe nzaguhana nzabishyira imbere y'amaso yawe. Umunsi wo kwihana n'uyu nguyu ugifite uburyo. Amen. Ariko hari umunsi ugutegereje uzaba udafite uburyo bwo kwihana ibyo wakoze byose. Ahubwo uburyo bwawe n'uyu munsi. Uyu ni wo munsi wo kubikosora. Uyu ni wo munsi wo kugorora ibyo wagoretse byose. Uyu ni wo munsi wo gusaba imbabazi abahemukiye bose. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uyu ni wo munsi wo kwiyunga n'Imana. Uyu ni wo munsi wonyine. Uyu wumviyeho ijambo ry'Imana ugifite umwuka ugihumeka. Hey, erega mwene data, wibuke yuko umwuka wawe umeze nk'agatara k'agatadoba. Yenda twavukiye muri Kigali, abenshi mwavukiye muri Kigali butadoba mutabuzi. Ariko we wenda reka mvuge ngo ni nko kuzimya itara. Itari ryo ryose. Iyo ushatse urarizimya rikazima. Niyo mpamvu ucyumva ijambo ry'Imana ari wo munsi wawe wo kongera kwiyunga n'Imana, wo kongera gushaka ubushuti bwawe n'Imana. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Uyu ni wo munsi wo gukirizwamo. Uyu ni wo munsi wo gutabarirwamo. Amen. Uyu ni wo munsi wo gutsindishirizwamo. Hallelujah. Kuko ni wo munsi ugifite uburyo ngo murabikora nk'abihorera. Mufata abantu banjye, mufata abantu b'Imana mukabasengesha ibigirwamana nk'icecekera. Iyo ni Imana yavuganye namwe. Ngo mukagira ngo mwanye namwe. Yewe n'abasenga rimwe na rimwe bakagiraho bikwepa bakabivanga. Uwiteka ngo akicecekera mukagira ngo ahwanye namwe. Ngo ari ku munsi umwe, hari umunsi umwe uzaba uri ntarengwa kandi mutazaba mufite uburyo bwo kwihaniramo. Ahubwo umunsi wo kwihana kwacu n'uyu munsi. Yesu ahimbazwe cyane. Hallelujah. Reka dusome muhungu dusose. Nuko mwabibagirwa Imana mwe. Nuko mwabibagirwa Imana mwe mukajya gusenga ibigirwamana. Mutekereze ibi kugira ngo ne kubashishimura. Mutekereze ibi neza kugira ngo ne kubashishimura. Ntabwo ari ukubasaba imbabazi. Oya, ntabwo ari imishyikirano. Si ukubinginga. Mutekereze ibi hakiri kare ngo kugira ngo ne kubashishimura. Kuko ariko Imana yacu ni nziza disi. Ni umujyanama mwiza. Ni umutunzi w'imbabazi. Nta kwitatubabariye ibyaha byacu. N'uyu munsi iracyatwinginga. Hari indirimbo twajyaga turirimba ivuga ngo ijwi ry'Uwiteka. Ijwi ry'Uwiteka rirakwinginga. Rindi icyo wahawe ndaza vuba. Yo, hallelujah. Hallelujah. Ijwi ry'Uwiteka riracyakwinginga. Mwabibagirwa Imana mwe. Ijwi ry'Uwiteka riracyabinginga. Mwabapfumu ijwi ry'Uwiteka riracyabinginga. Mwabasinzi n'abasambanyi ijwi ry'Uwiteka riracyabinginga. Mwabarozi mwabicanyi mwe ijwi ry'Uwiteka riracyabinginga. Yego. Tekereza kuri ibi nona kuko nubirenza ubu niza nzagushishimura. Imana niza ntabwo izakanga uburozi bwawe, ntizakangwa amahembe yawe, ntizakangwa izo mwirirwa mwambaye izo mbugu z'abazimu n'abadayimoni, ntizakangwa izo ndaro z'abazimu mwubatse. Imana niza wizagushishimura. Ntabwo bizayitera ubwoba, ntabwo bizayitinyisha, ntabwo izatinya ibyo mwambara ku maboko no ku maguru no mu nda. Ntabwo ifite ubwoba. Hallelujah. Hallelujah. Ngo nizizabashishimura. Iracyabinginga Imana yacu. Amen. Irakinginga abajura ngo nibareke kwiba. Irakinginga abasinzi ngo nibareke gusinda, nibareke gusambana. Iracyabinginga.
Yes. uyu munsi ni imbabazi, ejo ni urubanza. Yes. ijwi ry'Uwiteka riracyabinginga. Mutekereze ibi kugira ngo ne kubashishimura hakabura uwubakiza. Mutekereze ibi neza kugira ngo ntabashishimura, kuko ntawe uzabakiza ukuboko k'Uwiteka. Haleluya. Ndenda kubamenyesha ukuri, ntabwo bishoboka. N'Abanyarwanda barabyivugiye ngo nta mpigi ihiga Imana. Ntawe uzabakiza ukuboko kw'Imana, ntibibaho. Haleluya. Ntawe uzabakiza ukuboko kw'Imana. Icyagukiza ni kimwe, icyakurokora ni kimwe, ni ukumvira ijwi ry'Uwiteka ukavayo none ahangaha. Haleluya. Muveyo. Amen. Muveyo muhunge, nimudahunga muzapfa. Muzapfa murimbuke, muzapfa mujye Gehenomu. Yego. Imana izakwereka agakiza kawe. Haleluya, haleluya. Imana izakugirira neza. Amen, amen. Imana ntabwo izibuka ibyo wakoze byose. Yego. Kuko n'Imana ibabarira ibyaha by'abanyabyaha. N'Imana ibabarira ibyo twakiraniwe byose, ikadukiza rwa rwobo, ikaturokora imbaraga z'urupfu n'ikuzimu, ikaturokora iteka ry'abadayimoni, tugahabwa agakiza gahesha ubugingo. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyose. Imana y'Isiraheli ibaha umugisha cyane, kandi bafashe kugira ngo mwumvire ijambo ry'Imana. Data gitare kisunzwe n'amahanga, Imana nkorera yuzuye kwera no gukiranuka, Imana ifite ububasha n'ubushobozi, ngwaye icyubahiro mwami w'abami. Ni wowe ufite imitima y'Abanyarwanda mu ntoki zawe mwami. Ndasenze mu izina ry'Umwami wacu Yesu, mwami ijambo ryawe rirambwira ngo uzadukiza imitima ikomeye nk'amabuye, ngo uzaduha imitima yoroshye nk'inyama, imitima yubaha Imana, imitima ica bugufi, imitima yizera, imitima igira urukundo. Mu izina rya Yesu ndasenze ngo uherekeze ijambo ryawe, ugenderere imitima y'Abanyarwanda aho bari hose, yaba ari abari mu Rwanda, yaba ari abari mu mahanga, abari ahantu hatandukanye, ubaha agakiza gahesha ubugingo, ubakiza imbaraga z'umwijima, kuko mwami Imana yacu ntawe wabasha kubarokora amaboko yawe. Izina ryawe nirihimbazwe kuko uri Imana. Urakoze mwama, abarwayi bakize, abarushyu baruhure, abafite ibibazo bibakize, nyaguhora ku ngoma Imana. Uruhure imitima ya bene data, izina ry'Imana ryubahwe kandi rihimbazwe. Urakoze byiringiro by'abakubaha, mbisabye mu izina rya Kristo umucunguzi wanjye. Urakoze gitare cy'amahanga. Amen. Amen. Mwami Imana abaha umugisha cyane. Haleluya. Telefoni ni 0787 9 3 10 19 0787 9 3 10 19. Ni Mugeni Sikoviya Nyagatare. Amahoro ya Kristo abane namwe bakundwa, bwiza bw'Imana yanjye batwikire. Murakoze.